namwe muri muri diaspora ndabararikira igicandiro TV igicandiro TV ni TV yanyu ni TV yacu aho muzajya mukurikira amakuru yizewe amakuru y'umwimerere muzakurikira amakuru y'umutekano mukurikire amakuru y'ubanye n'amahanga mukurikire amakuru ya politike ndetse n'amakuru y'imyidagaduro ngewe rero uzabibagezaho nitwa Ruhashya Egide banyarwanda banyarwanda kazi cyane cyane mwebwe muri muri diaspora maze ikintu kirenga ukwezi hano mu gihugu cyacu igihugu cyacu cy'u Rwanda nyuma yuko mbona ko ibirebana n'iterambere uko u Rwanda igihugu cyacu cyihuta mu gutera imbere haba mu myubakire haba yewe no mu myumvire y'abanyarwanda nasanze nagira igitekerezo nkakibasangiza icyo gitekerezo n'icyo gushinga umuyoboro wa YouTube aho tuzajya tuganira tukagendana n'igihugu cyacu aho kigeze kuko usanga twebwe turi muri diaspora tutamenya neza uko hano byifashe impamvu yabyo niki nuko tugezweho makuru atari yo cyangwa se tukagezweho amakuru bahinduye mu bundi buryo butari bwiza niyemeje rero kujya mbagezaho amakuru y'umwimerere aho umunsi ku munsi tuzajya tugendana n'igihugu cyacu tukamenya tuti ese iki niki cyabaye u Rwanda rufite technology ubu ngubu ikomeye naje gusanga hangaha nta kintu na kimwe umuturage w'u Rwanda atishyura akoresheje akoresheje technology haba mu kwishyura amataxi mu gihugu haba mu kwishyura ubwishyu mu maduka haba yewe nabishyura ibintu biciriritse nk'umumotari cyangwa se taxi cyangwa ikindi cyari cyo cyose kugira ngo ibyo bintu bibe bikorwa bityo nta muntu uziko ari uko bimeze ndagira ngo bamenyeshe ko kuri ubu ngubu nta muntu ukijya gukora umurongo ahantu muri serivisi za leta ngo agiye gusaba igipapuro iki n'iki agiye gusaba passport iyi n'iki ibintu byose bikorwa ku irembo ubikora ku irembo ugakora kuzuza fomu zawe ibintu byose bakwishyura mu gihe gito cyane ububonye igisubizo abantu ntago bazi ko ari uko bimeze ibintu hano birihuta ni byiza kandi serivisi zirimo zirakora neza ibyo rero ni ibintu dukwiye kujya dusangira tukamenya ko ibyo bintu bihari tukagendana umunsi ku munsi n'u Rwanda kuko u Rwanda rurimo ririhuta kandi ririhuta cyane ntituzasigare rero ba diaspora turi kumwe mu mahanga murakoze